byose ndara nyumvise utunze radio ntumva makuru yo kuri radio Rwanda ntumva ibiganiro biba kuri radio Rwanda ntumva radio ikumariye ubona ka radio kanje kaba kumusego iya makuru ageze nzisaha yayo kugira ngo numve aho abandi bageze cyumweru cyiza mwese abateze amatwi radio Rwanda ni saa sita na 45 umwanya w'amakuru mukanya ingingo z'ingenzi kuri iki cyumweru abanyeshuri biga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza bazindukiye ku bigo bazakoreraho ibizamini bya leta kugira ngo bahabwe amabwiriza ashingiye ku myitwarire yihariye muri ibi bizamini mu rwego rwo kwirinda COVID-19 turaza kwerekeza mu majyepfo y'u Rwanda ahari abaturage bakomeje kugaragaza ko bagushwa mu gihombo kitoroshye n'imbuto bahabwa nazo ntizitanga umusaruro kimwe n'imiti y'ishu dukoko bagura ariko kandi ibi byose bakayitera ntibigire icyo bitanga muri Ethiopia ishyaka riri ku butegetsi PP ryatsinze amatora y'abadepite ku bwiganze bukomeye bw'amajwi rigiye gukana igice kinini cyane cy'imyanya mu nteko ishinga amategeko ibi ngo birashimangira ko minisitiri w'intebe ya Abiy Ahmed ashobora kwegukana indi manda ku butegetsi naho inama y'abaminisitiri b'ubukungu n'imari mu bihugu 20 bikize kurusha ibindi mu isi yemeje ko hashyirwaho umusoro w'uhwana na 15 ku ijana by'inyungu zose z'ibigo mpuzamahanga by'ubucuruzi byiganjemo cyane cyane bibarizwa muri business zijyana n'ikoranabuhanga ndi Alphonse Muhire Munana Mariake harashyira mu bikorwa tekiniki zitandukanye zituma mutumva neza uko nguko Camille agenzuye gahunda za Radio Rwanda mukanya turahindukira turambura aya makuru tanga ibitekerezo muri aya makuru ku butumwa bugufi SMS andika Rwanda usiga umwanya wandika ubutumwa ubwohereze kuri 5574 mu gihe kuri uyu wa mbere abanyeshuri basoza amashuri abanza bazindukira mu bizamini bya leta umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'uburezi harahumuriza abanyeshuri ngo kuko bazahabwa ibyo bize ariko kandi nanone hakabasaba gukomera ku ngamba z'ubwirinzi mu bihe by'ibizamini hirindwa COVID-19 kuri iki cyumweru abanyeshuri biga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza rero bakaba bazindukiye ku bigo bazakoreraho ibizamini bya leta kugira ngo banahabwe mu buryo burambuye amabwiriza ngiye ku myitwarire igomba kubaranga yihariye mu gihe cy'ibi bizamini mu rwego rwo kwirinda COVID-19 abanyeshuri batandukanye nabo bakaba batubwiye ko hari ibyo bagomba kwitwararika kugira ngo bazasoze neza ibizamini kuko batahanduriye iki cyorezo naho abandi barimu bo batoranijwe mu kugenzura ikorwa ry'ibizamini bakaba babwira Radio Rwanda ko bazakora ibishoboka byose bagafasha aba banyeshuri gukaza ingamba kugira ngo imigendekere y'ibizamini nayo izabe myiza mu yandi makuru mu gihe bikorwa nanone bitandukanye byo gukingira abantu COVID-19 mu buryo bwa rusange byakomeje kuri iki cyumweru Minisiteri y'ubuzima mu Rwanda iratangaza ko hari gahunda yo gukomeza gusaranganya inkingo haherewe ahanini kubafite ibyago byinshi byo kuba bazahazwa na COVID-19 ariko ku buryo n'ibindi byiciro byose by'abaturage muri rusange bizagerwaho hakurikijwe uburyo inkingo nazo zizagenda ziboneka Minisiteri w'ubuzima Dr. Ngamije Daniel akaba atangaza ko kuri ubu ngubu u Rwanda ruteganya kubona inkingo buri umweru ku buryo bitanga icyizere neza ko hazakomeza n'ubundi gukingirwa n'ibindi byiciro bitandukanye by'abaturage bisigaye ndetse nanone ngo gukingira abantu bikaba bizaherwa cyane cyane no mu mijyi ahahurira abantu benshi nka Kigali ndetse no mu mijyi nka Rubavu bagenda bagura ahantu ku buryo abantu bari ku rutonde rw'abagomba gukingirwa mu byiciro bya mbere hose bashobora kuba bagerwaho vuba mu gihugu cyose gahunda yo gukingira indwara ya COVID-19 irakomeje inkingo ziri kuboneka turagumya kongera gukingira mu bantu bakuze no mu bafite indwara zitandukanye babana nazo kuko usanga aribo bakunda kugira ibyago byo gupfa iyo bahuye iyo COVID nayo yabanduye COVID kugira ngo n'abakiri mu buzima busanzwe kandi bakenewe mu kubaka igihugu nabo bagerweho birumvikana yuko tugomba kugerageza gusaranganya mu byiciro bitandukanye inkingo ziba zabonetse kugira ngo duhere ku bafite ibyago byo kwandura kandi no kuremba hakaba havamo no gupfa abantu rero bo kugira umuvundo buri wese tuzagerageza ko tumugeraho uko inkingo zagenda ziboneka
Minisitiri w'ubuzima Dr. Ngamije Daniel. Mu yandi makuru twerekeje mu majyepfo y'igihugu, hangaha mu bice bitandukanye by'intara hari abaturage bakomeje kugenda bagaragaza ko bagushwa mu gihombo kitoroshye n'imbuto bahabwa nazo ntizitanga umusaruro kimwe n'imiti y'icu dukoko bagura, ariko kandi ngo bamara kuyitera bagasanga ibingibi nacyo nabyo ntacyo bitanga. Aba baturage biganjemo hanini abahinga imbuto ndetse n'imboga, bakaba bavuga ko batera iyi miti buri gihe ariko ugasanga n'ubundi kibazo kidakemutse. Ngo bakaba rero batekereza ko ibi byose baba babihabwa byaramaze gutakaza ubuziranenge. Kuri telefone turi kumwe na mugenzi wacu Calixte Kaberuka. Wiriweho Kaberuka? Arafose muhere muna na wiriwe nawe. Yego, aba baturage iki kibazo bagaragaza ko kimaze igihe kingana iki, kandi se habara kanunu ku buryo bishobora kuba byakemurwa? Urakoze cyane munana, nkuko arumaze kubivuga ni ikibazo kigaragazwa n'abaturage cyane cyane batunzwe n'ubuhinzi kandi ahanini cyane imbuto n'imboga, aho usanga batera imiti bagura buri munsi mu bagorodira, ariko ugasanga iyo miti ntacyo itanze. Mu kanya tuvuye mu gishanga cya Duane, ni gishanga kiri mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Gisagara, ni igice cy'igishanga gihingwamo imbuto cyane cyane muri iyi season ya si, usanga abahinzi barategetswe guhinga urusenda ndetse yewe niyo mbuto baranayihawe, ariko iyo uhageze usanga amarira y'abahinzi ari menshi, kuko urareba ugasanga imirima bagiye batera n'urwo rusenda nta nubwo bateze kuzasaruramo byibuza n'ibiri 10 muri izo hegitari zose muri rusange. Ubutaka bwararaye, izo mbuto barazihawe, ariko bagaragaza ko nta musaruro na muto biteze kuzasarura muri uru rusenda. Aho ni hamwe abandi bahinga imbuto n'imboga, aho twasuye mu gishamu mu karere ka Ruhango, ni mu murenge wa Ruhango, bagaragaza ko batera imbuto imiti yica udukoko, ariko ni ikibazo bagaragaza ko kitajya gikemukana, mba bakibaza mbese iyi miti yabayizunzirane cyangwa mu by'ukuri twajya tujya kwigura tugasanga igihe cyayo cyararangiye, akaba ari nayo mpamvu idatanga umusaruro nk'uko tubyiteze. Ni ibintu bagaragaza ko bishobora kuzabagusha mu gihombo. Ahandi usanga iki kibazo kiri ni mu bahinzi b'imbuto, aho usanga imyembe yarabaye umukara amababi, kandi baragenda batera imiti bategekwa n'abagorobiraze cyangwa se n'abashinzwe ubuhinzi mu masekitori atandukanye, ndetse imyembe amacunga usanga ibibabi byayo aho kugira ngo bibe icyatsi bigenda bikaba umukara, kandi abaturage batera iki? Batera imiti. Ibi rero bavuga ko hatagize igikorwa mu maguru mashya barebe nimba ari ikibazo cy'imbuto mbi batera cyangwa se ari imiti itajyanye n'igihe batera, bishobora kuzateza igihombo umuhinzi, dore ko ari nacyo gitunze buri muturage hirya no hino mu gihugu. Iki kibazo rero twagerageje kutivugana n'ubuyobozi bwa RAB. Ubuyobozi bwa RAB buravuga ko bishobora kuba biri ku mpande ebyiri. Umuhinzi ashobora kuba ajya kugura imiti ntiyitegereze igihe iyo miti yakorewe cyangwa se n'igihe igomba kuzarangirira, bikaba ngombwa ko ayijyana nta musaruro izatanga muri rusange. Ikindi RAB ivuga ku bagorobira zibara bacuruza inyongeramusaruro, nabo bashobora kuba badasobanurira umuturage ingano y'umuti agomba gutera ku kintu runaka. Ugasanga umuturage ajyanye umuti, ariko nanone ntari inama hawe n'umuturage utazi ibintu by'ubuhinzi, ugasanga arateye atazi ko iyo miti yarangije igihe, cyangwa se ngo babwire imiti kuko abagorobirazi baragenda bakayirangura bakayidepa, umuturage wajyuza agatwara umuti ashaka, ariko iyo imaze igihe nk'imyaka ibiri n'urugero, ntabwo umwagorobirazi azafata imiti ngo ayitwike, byanze bikunze hari abihisha inyuma y'ibyo ngibyo bakayihangisha abaturage, ariko ugasanga mu by'ukuri munana nta musaruro abaturage biteze, ari nayo mpamvu bakomeje kugaragaza ko ibi bintu birimo kubagusha mu gihombo gikomeye. Ariko kandi iki ngiki cyo gutekereza ko yaba iyi miti ndetse ni ari imiti n'imbuto bashobora kuba babihabwa ngo bitacyujuje ubuziranenge, bivuga ko byaba biba bimaze igihe kinini kuruta bidakoreshejwe kuruta icyateganijwe, cyangwa ko bidahuye n'ubutaka, cyangwa n'izo mbuto n'imboga, ni iki gituma babishingira kuri iki bavuga ko hari ubuziranenge byaba bitujuje? Urabona nk'abahinzi twasuye urusenda baravuga bati iki gishanga twari dusanzwe tugihigamo imboga zisanzwe, none batugiye guhinga urusenda ndetse banatuzaniye n'umuntu uzaduha iyo mbuto baranayiduhaye, nta musaruro uzitanze. Ariko kandi wareba hakurya ikindi gice cy'igishanga ahantu bateye amashuho, ni amashu agaragaza ubwiza ndetse n'izindi mbuto zigaragaza ubwiza, bakibaza izi mbuto batuzanira mbese ntabwo twazikemanga zo ku buryo twavuga ko
tutana duha umusaruro niba dutaye urusenda baduhaye vuba hangaha twiteze umusaruro tukaba none nta nikiro tuzasara kuko inyishi zarumye babaturage bamaze gutaha urumva nico baheraho ikindi narone kuri iyo miti nimba umuturage hari abaturage bamwe batazi ibintu by'ubuhinzi agenda akagura imiti ntagaze igihe umuti wakorewe ntagaze igihe uzarangirira bakaba bakamuhereza ntare inama bamuhaye bakavuga bati byibuza uyu muti tuguhaye uratera amapomba ya nayo ugasanga umuturage yafashe akajerekani atubuye amazi mu kabasi asutsemo umuti arateye ashaka kwica udukoko runaka ariko ugasanga n'ubundi utwo dukoko dukomeje kugira gute dukomeje kwidegembya mu murima twakunze kubyumva cyane kuri nkongwa imaze yarashinze umuzi mu bigori hirya no hino kandi umuturage atera amaroketi buri munsi ariko ugasanga nkongwa ntabwo irimo gupfa muri rusange ibyo rero abaturage babishinya bavuga ko iyi miti batera mu by'ukuri itarimo gutanga umusaruro ari nacyo basaba RAB gukora ibishoboka byose bagakora isuzuma iyi miti yujujwe nije koko Kaberuka turagushimye cyane urakomeza ubyegeranye ubwo ngubwo ndagushimye cyane munana yego nyuma yaka karuhuko turahita duhano ni hakanya Jean Damascene Manishimwe uza kutugezaho amakuru y'ingenzi yagarutsweho cyane ku Rwanda rwo muri iki cyumweru dusoza abana bawe bari mu ishuri bigira kuzaba abantu bakomeye mama uyu munsi banyigisha iminsi y'icyumweru maze Monday Tuesday Wednesday Thursday 5 days. Oh. Nawe waburi mu biro byawe ushaka imibereho cyangwa ku isoko ushakisha amaramuko karibu kiriya aho wowe n'abawe mwaba muri hose nicyo mukora cyose nuko mufite intego kuri Equity turi inzobere mu kugera ku ntego tuguha ubufasha bw'imazeyo kugira ngo ugere ku cyo wifuza cyose erega tukwitayeho Equity ishusho nshya ya banki nyafurika yizewe Equity Bank you're listening caring partner byiza kuri mwese wumva radio Rwanda muri aka kanya reka tuhanyure muri make mu makuru yavuzwe muri iki cyumweru dusoza kuri mikoro mwumva Jean Damascene Manishimwe igahunda tuyitangire ku rwego rw'ubuzima muri iki cyumweru Minisiteri y'ubuzima mu Rwanda yatangaje ko ari imenyetso ko mu gihugu hagize ubwoko bwa COVID yihinduranyije izwi nka Delta nk'uko byatangajwe na Minisitiri Dr Daniel Ngamije uko bigaragara ibipimo turi gukora biri kutwereka ko bimenyetso simusiga ko Delta variant ihari mu Rwanda turabibona nubukana bw'indwara ni uganiye n'abaganga ukuntu bavugana n'abarwayi araza kubwira ati umurwayi w'ubu ngubu wa COVID azafite ibindi bimenyetso atarafite mbere tutakundaga kumva mbere mu aho dusuzumira abarwayi bamwe baza bakubwira ko bafite umutwe ukabije ni ubwa mbere twumvise icyo kimenyetso bakakubwira ukuntu baba bananiwe cyane guhumeka bigoye bivuze ngo bwa bukana bw'iyi COVID Delta variant cyangwa se ubwoko bugaragara kandi ukuntu umubare wiyongere mu gihe gitoya ukwezi byadufataga amezi nk'abiri kuva mu kwa 12 kugeza mu kwa 11 kwa 12 kugeza mu kwa mbere kugira ngo tubone umubare munini w'abantu banduye kuri ya mubiri ya kabiri twagize ariko ubu byadufashe gusa ibyumweru bine Minisitiri w'ubuzima kandi yavuze ko u Rwanda rwashyize ingufu mu gushakisha inkingo za COVID-19 amasezerano twashyizeho umukono nka guverinoma y'u Rwanda na Pfizer bingana n'inkingo 3,500,000 zigomba kugera mu gihugu guhera uyu munsi navuga guhera mu cyumweru gishize kugeza mu kwezi kwa 12 izo 3,500,000 irenga ugatore twatangiye kubona zimwe muri zo birumvikana yuko turi mu biganiro kugira ngo zize vuba bishoboka nk'uko twabyumvikanye muri kontra ikindi ni uko ari andi masezerano twashyizeho umukono yo kuzabona inkingo za Johnson & Johnson zingana na 2,200,000 birengaho gato nazo dutegereje guhabwa amatariki y'igihe inkingo zizatangira kugerera mu gihugu birumvikana ko zose ntabwo zizabonekana mbere y'ukwezi kwa 12 mu rukingo rwemejwe mu minsi yashize itari myinshi cyane ariko hari icyizere ko tuzabona mu mubare ushimishije bizaboneka mbere y'umwaka urangira abashakashatsi mu rwego rw'ubuvuzi bavuga ko abaturage bakwiye kwitwararika kurushaho birinda icyorezo cya COVID-19 kuko ubushobozi bwo kwita ku barwara bushobora kubura umuganga w'inzobere mu ndwara z'uruhererekane kandi n'umwari muri kaminuza Profeseri Mutesa avuga ko mu minsi itatu virusi ishobora kwihinduranya inshuro zirenga ijana kandi ko nka Delta yandura ku muvuduko wo hejuru cyane ubu bwoko rero bita Delta bwabonetse bwa mbere mu gihugu cy'Ubuhinde ni ubwoko
bw'iyo virusi yihinduranyije ahubwo iyo izano nefite akarusho kuruta uko izindi zajyaga zihinduranya akarusho kajeho nuko yo yaje yihinduranya ifite kakaremangingo ndangasano kihinduye ariko kakihindura n'ishure byiri aho twajyaga tugira virusi yabaga ifitemo kamwe ako bita mutation ugasanga yifite nga mutation ebyiri ni ukuvuga iyo urebye umuntu wanduye ufite iyo virusi bita delta umusangamo twa tuntu tubiri twahindutse muri virusi twa turemangingo ndangasano ariko dutera noneho n'imenyetso turi kubona bitandukanye n'izambere tugiye mu bimenyetso rero biri gutanga bitandukanye n'izambere abantu barandura kurusha ubwa mbere barihuta kwandura aho tuzi ko iya mbere umuntu umwe wanduye ashobora kwandurisha abantu batatu babiri kugera kuri batatu ubu ngubu umuntu wanduye iyi ngiyi ashobora kwanduza ku bantu bagera ku munani icumi urumva rero ni byinshi kandi noneho n'igihe byamaraga kugira ngo abo bantu bandure byariyongereye n'igihe nanone byamaraga kugira ngo abantu banduye batangire kugira ibimenyetso hari ibyo bita incubation period ubundi bamaraga hafi iminsi itanu hari n'abageraga ku cyumweru bataragaragaza ibimenyetso ubu nabyo byariyongereye tugiye no mu bimenyetso turi kubona mu barwayi banduye dusanga ibimenyetso bimwe hari ibimenyetso bimwe bishasha kuko tutigeze tubona mbere muri ibyo bimenyetso bishasha ugira gutyo ukabona umuntu afite umutwe w'igikatu utarabonekaga mbere ugasanga nta muriro afite nta n'inkorora afite ari byo bintu byarangaga iyo virusi ya mbere ubwo rero bigaragaza cyane ko iyi virusi irimo gukwira cyane ku buryo bukabije ugereranyije n'izambere ari mpamvu n'imibare mubona iri gutumbagira Profesori Leo Mutesa kandi avuga ko kwirara kwa bamwe biri mu bishobora gushyira imbaga y'abantu batari bake mu kaga kandi nyamara kwirinda bishoboka ureye abantu bageze aho basa nk'abirara cyane cyane ndaga no mu gihugu cyacu gusa ariko mu bihugu bindi ku buryo za ngamba zabaga ziriho zisa nk'izari zagabanutse noneho mu kwirara urebye cyane n'ibihugu byo hanze bamwe bavuga ati twabonye inkingo ubungubu ibihugu byacu wenda birikingiye bamwe bakanasohoka rwose n'agapfukamunwa bagakuyeho bivuga ngo ibyo byahaye amahirwe biraha amahirwe menshi kuri virusi kwiyongera kuko iyo ubwo buryo bw'abantu bahura na za tujya dushyiraho za ngamba zo kwirinda zikaba zagabanutse icyo gihe virusi irihuta ni nabyo bihiha amahirwe menshi yo kwibyaramo vuba vuba ikihinduranya Minisitiri w'ubuzima Dr. Daniel Ngamije yongera gusaba abantu kutirara ku ngamba zo kwirinda COVID-19 kuko ubu ifite ubukana budasanzwe aba naboneraho no kugira ngo abantu umuntu abakibure bamenye ko iminsi itari myiza ubwandu burahari kandi twese turi kwibona ukwiyongera kw'abantu twakira mu bitaro mavuriro yigenga ndetse bamwe bakabaza bafite ibimenyetso bamwe bafite n'ibimenyetso bikabije ku buryo duhita tumusyana aho tuvurira abantu b'indembe muri bya bitaro bya Nyarugenge ndetse mu minsi yashize twanafunguye ibindi hariya Kanyinya twongeye kuhafungura ubundi twari twarahafunze Gatenga naho twongeye kuhafungura bigaragara ko muri Kigali ubwandu burahari ndetse by'umwihariko no muri Rubavu naho imibare iragaragaza ko hari ubwandu busa n'ubukabije navuga rero yuko icyo tugomba gukora twese ni ukongera kuzirikana amabwiriza yo kwirinda COVID-19 kuko birashoboka ko umuntu yayirinda amakuru y'iki cyumweru kandi yagarutse ku isabukuru yo kwibohora u Rwanda rwizihiza buri tariki ya kane Nyakanga ubu imyaka 2024 ikaba ishize mu butumwa yatanze kuri uwo munsi perezida wa repubulika Paul Kagame yatangaje ko u Rwanda ari igihugu cy'ibikorwa bifatika uyu munsi u Rwanda ntabwo ari igihugu ku ikarita gusa kuri twe bivuze igihugu buri wese yishimira kandi kimuteye ishema kinamukeneye u Rwanda tubona ubu rusobanuye icyizere rusobanura ko dufatanya buri wese akita kuri mugenzi we turashaka ko umunyarwanda wese agira ubuzima bwiza kandi akisanzura bityo akabyaza umusaruro amahirwe yose aboneka mu gihugu haba mu burezi mu gushaka akazi no kwihangira imirimo ibikorwa byacu byo guteza imbere ubukungu bw'u Rwanda n'imibereho myiza bigomba gukomeza kandi bikihuta
Mukuriji yavuze ko ingufu zishyirwa mu bikorwa bitandukanye nta kindi kibe kigamijwe kitari imbereho n'ubuzima bwiza bw'abaturage. Umudugudu w'ikitegererezo wa Kinigi watashywe uyu munsi kimwe n'indi mishinga ijyanye no guteza imbere abaturage yakozwe n'ingabo z'igihugu ku bufatanye n'izindi nzego, birerekana ugushyira hamwe nk'abanyarwanda kandi twabigize umuco. Ndashaka nabyo kubibashimira. Imyaka 27 irashize, abanyarwanda twishyize hamwe tubohora igihugu cyacu. Kuva icyo gihe twiyemeje gukorera hamwe buri munsi kugira ngo twubake umuryango nyarwanda ndetse duhindure u Rwanda igihugu cyiza kuri buri wese. Mu rwego rwo kwizihiza umunsi wo kwibohora, hirya no hino mu Rwanda hatashywe imidugudu y'ikitegererezo n'ibindi bikorwa remezo bitandukanye byishimirwa n'abaturage babishyikirijwe. Ku bwa mbere iyo nta muyobozi wagavuka iwanyu iterambere kugira ngo rizageye byabaga bigoye, ariko muri iki gihe iterambere aho waba uri hose rikugeraho, ntabwo rirobanura. Kuko uzasanga ingero hari nk'amashuri yitirirwaga abayobozi runaka, ibikorwa remezo bikitirirwa abayobozi baje kubyubaka iwabo, ariko ubu ngubu ibikorwa remezo biraza ahantu hose mu gihugu, bigasaranganwa mu turere twose, iterambere rikagera kuri bose kandi ritarobanuye ridaheje. Aho tuvuye ni munsi ya iriya mazu, ni ishuri kandi tugiye aho tutari dusanzwe, ni ishuri ku matuwarete, ni ishuri ku isuku, ni ishuri ku myitwarire, ni ishuri ku guturana. Burya uyobowe n'umugabo ntuba umugabo uba wigambaniye cyane. Tuyobowe n'umugabo rero ntabwo tuzigambanira. Nk'urugero bijyanye n'amashuri ya kuri Kampanga, secondaire yaho yaravuguruwe uko yari iri mbere, ubusikwiri gardienne yaho noneho byo nagahebuzo, ni ibintu nje ntigeze mbonaho mu buzima bwanjye aho nagenze hose. Twavutse mvukiye mu nzu y'ibyatsi, kugeza uyu munsi ndakeka umwanyize hose ntanze ibyatsi mwabonye. Kwambara ibirenge twigendera guko twakabaye nta nkweto tugira. Kwiga kwacu twakoraga ibirometero n'ibirometero kandi twambaye bya birenge kugira ngo ubone ishuri, cyari ikibazo. Ariko kugeza uyu munsi amashuri hano aratwegereye. Dukomeje n'aya makuru kuvejo kuwa mbere tariki 12 kugeza ku itariki 14 abanyeshuri basoza amashuri abanza bazakora ibizamini bya leta. Umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Uburezi Gaspard Twagirayezu yabwiye Radio Rwanda ko iyi minisiteri mu gukorana bya hafi n'inzego z'ubuzima kugira ngo hamenyekane niba icyorezo kitazakoma mu nkokora imigendekere y'ibizamini. Asaba kandi ababyeyi n'abarezi kugira uruhare mu bwitabire bw'abanyeshuri mu bizamini, ari nako hirindwa ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19. Turi gukorana n'inzego z'ubuzima, ubu ngubu twumvaga ko bishoboka ko abana bakora ikizamini atiste bano bana barangiza amashuri abanza, ariko ibindi tuzajya tugenda tubitangaza, cyane cyane ibijyanye n'abana bo mu mashuri yisumbuye tuzajya tugenda tubitangaza uko igihe kizagenda cyegera imbere. Abana bo icyo tubasaba, bariteguye mu by'ukuri, kubera ko hashize igihe bari kwitegura iki kizamini. Icyo tukabasaba rero ni ugutuza. Biragoye umwana ugiye gukora ikizamini kumubwira ngo atuze, ariko hashize igihe bitegura. Icyo tukababwira ko nuko twizeye ko biteguye, tukabahumuriza bakareka ntibagire ubwoba. Mu by'ukuri ibyo tuzabaza ni ibyo bize, abarezi bazabafasha nibo niyo mu by'ukuri bazaba hatubereye. Tukaba tubasaba rero gukomeza guhumuriza abana, kubereka uburyo bakomeza kwirinda coronavirus, ingamba ni mwiza zindi, kandi birumvikana ko ubungubu bazakora ibizamini ari bakeya, bazaba ari bona bakeya mu ishuri. Ariko nanone turasaba n'ababyeyi aho bari gukomeza gukangurira abana gukomeza kwirinda iki cyorezo, ariko nanone babakangurira ko abana bose biyandikishije bagomba kuza gukora ikizamini. Tugana ku musozo w'aya makuru nk'uko bisanzwe, reka tubagezeho ijambo ry'icyumweru. Iyo ifashe umuntu ufite n'ibindi bibazo, hapfa kwiyongeraho COVID gusa, ntabwo umuntu afite ibyago byinshi byo gupfa. Icyo bituma rero muri kubibona, iyo noneho hadakingiye ni ikibazo. Leta iri gukora ibishoboka byose kugira ngo inkingo ziboneke, ariko mu gihe zitari zaboneka
abantu nibirinda mu naho ubundi barakuzanira indwara iguhitana. Ministre w'ubuzima Dr. Daniel Ngamije asaba buri wese gukomera ku ngamba zo kwirinda COVID-19 kukuru ifite ubukana burenze ubwo yagaragazaga mu minsi yashize. Aho ni naho dusoreje gahunda, tubashimire mwese kwa mukomeje gutega amatwi Radio Rwanda. Jean Damascene Imana ishimwe mbifuze kugubwa neza muri hose, mugire ubuzima bwiza buzira COVID-19. Turamushimye cyane Imana ishimwe, ni nawe watugezagaho aya makuru yaranze icyumweru agaruka ku Rwanda. Naho muri Ethiopia ishyaka riri ku butegetsi Prosperity Party PP ryatsinze amatora y'abadepite ku bwiganze bukomeye cyane bw'amajwi, rigiye gukana igice kinini cy'imyanya y'inteko ishinga amategeko. N'amatora bigaragazwa ko ibyayavuyemo biharurira Minisitiri w'Intebe uriho Abiy Ahmed Nzinzira imugeza muri manda nshya ku butegetsi. Akaba atangaza ibyavuye mu matora. Vice President wa Komisiyo y'amatora Bwana Wopsheta yagaragaje ko iri shyaka riri ku butegetsi PP ryegukanye imyanya 421 kuri 435 ibarizwa mu nteko. Ni intsinzi abandi bagaragaza nka hari yagatangaza kuri benshi bikaba byatunguranye cyane, hanakurikijwe n'ibibazo bitandukanye bijyana n'imvururu hagati y'amoko mu bice bitandukanye bya Ethiopia, intambara mu ntara ya Tigray ndetse no kwamaganwa mu buryo butandukanye n'amahanga, byose byagarutsweho muri iyi minsi muri Ethiopia. Naho muri Kenya, abapolisi bakomeje guhiga bukware mugenzi wabo w'umupolisi kazi Caroline Kangogo, umaze icyumweru cyose arashe akica abagabo babiri agahita ahunga. Ubu ngubu yaburiwe irengero. Caroline Kangogo yarashe kandi yica undi mupolisi John Ongweno, bigaragazwa ko bari bararanye umurambo we ukaza gusangwa mu modokari. Naho umunsi umwe wari wabanje byagaragajwe no kuri video z'ibyuma bikoreshwa mu gucunga umutekano, nabwo Kangogo ngo yishe undi mupolisi nawe Peter Ndwiga. Uyu nguyu yahozanye n'umukunzi we, uyu we umurambo we usangwa mu cyumba cya hoteli. Imitwe kabuhariwe y'abapolisi n'ibikoresho byose by'urugamba ndetse no guhiga abanyabyaha bihishahisha byashyizwe ku gikorwa cyo guhiga uyu mupolisi kazi Kangogo. N'ubu ngubu ntabwo baramubona icyumweru cyose kirashize. Bamwe mu nzobere mu by'umutekano cyane cyane aha muri Kenya bakaba bavuga ko mu myaka 13 uyu mupolisi kazi yamaze mu kazi, nawe ngo yabivanye mu bumenyi n'ubunararibonye bukomeye bwo kuba yabihisha akabahunga no mu kindi gihe kinini bataramuta muri yombi. Naho inama y'abaminisitiri w'ubukungu n'imari mu bihugu 20 bikize kurusha ibindi mu isi yemeje ko hashyirwaho umusoro uhwana na 15% by'inyungu z'ibigo mpuzamahanga by'ubucuruzi byiganjemo cyane cyane bibarizwa muri business zijyana n'ikoranabuhanga. Ni igikorwa cyashinze umwe mu misoro mpuzamahanga igiye kugikurikizwa mu isi mu bihe bya vuba. Abahuriye muri iyi nama bakaba basabye ibindi bihugu bitarashyira umukono ku masezerano nk'aya yemeza uyu musoro ko bakwihutira nabo gushyira mu bikorwa iri tegeko cyangwa se kurisinyira kugira ngo bitangire no kuba byakurikizwa mwese mu minsi itari ya kera. Kugeza ubu ngubu rero mu bihugu binyamuryango 139 bihuriye muri OCDE hari ibihugu 8 muri byo bitabikozwa. OCDE ukaba ari umuryango mpuzamahanga w'ubukungu n'ubuhahirane uhuza ibihugu bikize n'ibyenda kugera mu ntera yo kwitwa ko nabyo bikize hafi aho ngaho. Naho Martine Moise no mupfakazi wa Jovenel Moise wari perezida wa Haiti wishwe kuwa gatatu ushize, nawe yarakomerekejwe ajya kuvurirwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ku nshuro ya mbere mu butumwa bw'amajwi yagarutse ku gitero cyahitanye umugabo we. Martine akaba yavuze ko icyo gitero ngo cyabaye mu kanya gato gusa, ngo ntabwo byafashe igihe kinini ku buryo umugabo we Jovenel ngo atanabashije kubona umwanya wo kugira ijambo rya nyuma avuga ubwo yaraswaga. Mu majwi yakwirakwijwe kuva ku mugoroba wo kuri uyu wa gatandatu, Martine Moise asobanura iby'iki gitero havuga uko cyagenze, akavuga ko barashe amasasu menshi cyane umugabo we, ariko kandi akanagaragaza ko ngo yagambaniwe n'abandi banyapolitiki mu gihugu cye ngo batifuzaga kubona ibintu n'ubundi ahangaha muri Haiti biganaho politiki zagombaga kubiganisha. Reka rero tunasoreza ahangaha aya makuru na hatuyasoreje, murakomeza kubana natwe ku mbuga nkoranyambaga Radio Rwanda cyangwa se Arabie, muraza kudushakisha aho ngaho aho muza twebwe tuza gukomeza n'ubundi kubagezaho amakuru n'inkuru ziba zigezweho byako kanya. Hanyuma murakomeza n'ubundi kwirinda COVID-19, mushyira mu bikorwa ingamba zitandukanye nk'uko dukomeza kubikangurirwa, gukaraba intoki neza ndetse n'amazi meza n'isabune, kwambara agapfukamunwa
agapfukamunwa n'amazuru gusiga intera hagati y'abantu n'abandi cyane cyane aho muhuriye muri cyane cyane aho muhuriye muri benshi ndetse mu ugakomeza nubundi kuba mushobora kurangaza imiryango n'amadirishya aho mu aho biba bishoboka haba mu biro ahakorerwa akazi ndetse no mu nyubako zitandukanye ndetse no mu rugo reka kubo tutatangira gitubibutse zimwe mu ngingo twagarutseho Mura ya makuru twababwiye ko kuri iki cyumweru hari bwo abanyeshuri biga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza bazindukiye ku bigo bazakorera ibizamini bya leta kugira ngo bahabwe amabwiriza ashingiye ku myitwarire yihariye mu bizamini mu rwego rwo kwirinda COVID-19 twerekeje kandi mu bajyepfo y'igihugu abaturage bamwe bakomeza kugaragaza ko bagushwa mu gihombo kitoroshye n'imbuto bahabwa ntizitanga umusaruro kimwe n'imiti y'ico dukoko bagura ariko kandi bayitera ibi byose ntibigire icyo bitanga naho muri Ethiopia kubutegetsi Prosperity Party PP ryo hariye gukanya insinzi mu matora y'abadepite ku bwiganze bukomeye bw'amajwi rikaba ryagiye gukanya igice kinini cy'imyanya y'inteko ishinga amategeko bigashimangira guharurira ministri w'intebe uriho Abiy Ahmed inzira mu yindi manda nshya y'ubutegetsi hagataho ngaho inama y'abaministri mu bihugu biki inama y'abaministri b'ubukungu n'imari mu bihugu bikize kurusha ibindi ku isi yemeje umusoro wa 15 ku bigo mpuzamahanga by'ubucuruzi naha dusubije amakuru umunsi mwiza